ndimo ndasasanye mfasha amashuka ewa wizayi ngo itaba afande yawe itabasi yawe ngo nawe ngo bari bahagiye nitwa Zayisonga nkaba ndi umwataka wa polisi. Mba ndagiye nijoro negera koca ndamubwira ati koca iyi maje ntumbanzemo abafana benda kuzanyica. Kwa Isaac Muganza aba nyine ba ikipe ya Gasogi FC. Tubaye ikaze mu kiganiro na Fan Club TV. Nkuko bamaze kubivuga abatumirwa bacu kuri uyu munsi, abo turi kumwe na basore kabisa ubona yuko koko bashyitse, ni abakinnyi babiri umupira w'amaguru muri shampiyona yacu hano mu cyiciro cya mbere umupira w'amaguru bamaze n'iminsi. Ihurizo rya mbere nzana nanyuranyije amazina yanyu muranseka muranyihorera, umuntu utabazi Isaac abatandukanya gute? By'ukuri umuntu atatuzi, umuntu utatuzi ntabwo yapfa kutumenya keretse tumwibwiye tubishatse. Nk'ubu urugero iyo mpuye n'inshuti ze arambwira ngo Isaac imeze gute se, nanjye narabimenyereye tu ndabasubiza nta kibazo, nkakina role nyine nka Isaac. Ugakina role ya Isaac cyane rwose. Abantu babiri bavukana ari abavurejimo nkamwe byanze bikunze abarimo nk'uko bagana n'undi witonda. Isaac ninde witonda? Urakoze. Ngiye ku bwanjye numva abantu bavuga ngo ninjye nkubagana cyane, ariko nawe urabireba Isaac we abatuje cyane ndetse kubera ngiye nkunda gushotora ariko navuga ukunda gushotora. Ariko se Isaac niwe mbona ufite n'ibishushanyo ku mubiri? Iki gisitati kivuga ubuzima umuntu aba yaraciyemo, niyo mpamvu umuntu yanditseho story of my life. Story of your life. Ufite inkuru ndende y'ubuzima ndende cyane ushushanyije ku mubiri wawe cyane. Ubishyizeho ufite imyaka ingahe? Nabishyizeho ndi igisenyi. Uri igisenyi muri etenseri? Yego. Ejo bundi? Ejo bundi kabisa. So agarutse Isaac yarashyizeho tatu, wayitekereje gute Isaac gushyiraho iyo tatu? Nararyamye mu by'ukuri ntekereza ubuzima bwose bwanyuzemo, ndavuga ati iki gishushanyo byajyana n'ubuzima naciyemo ko kimeze nk'inzira. Ni inzira z'inzitane? Ni inzira mbese zigenda zikataka kandi bihura n'ubuzima bwanjye nanyuzemo, niyo mpamvu nagikunze nkahita nyishyira. Uraza bwo kutunyuriramo muri make wenda utubwire ku ubuzima bwawe, hari impamvu byagutwaye amafaranga angahe? Ntabwo gihenze cyane, ni nka 20,000. 20,000? 20,000 gusa? Ntabwo byavaho niyo nakuba? Iyo ubishatse bivaho. Iyo ubishatse biba byavaho? Yego. Umubonye ese ubundi mukuru ni inde? Ni Isaac. Uza mbere byanze bikunze. Turangana. Yego. Duhuje n'amatariki. Yego. Ariko nyine umukuru ibyo ari byo byose n'abantu ni cyo kintu batari bazi umukuru n'abo twabanye bose, ariko uyu munsi nyine umukuru turamuvuga, umukuru ni njyewe. Umukuru ni Isaac. Nshobora kuza mu kiganiro kwibagirwa kakubwira ngo Isaac, kuko uburyo musa mwabahungu mwe. So n'abakinnyi rero b'umupira w'amaguru bakinanye mu makipe atandukanye, ariko kuri ubu ngubu inzira wa mugani nk'uko yanabivuze urugendo rw'ubuzima bari harimo byinshi. Isaac ari mu ikipe ya Gasogi United, mu gihe Isaac ari mu ikipe ya polisi. Reka baze mere ku bya nonaha mbere y'uko tujya no ku bindi, bimeze gute muri Gasogi? Muri Gasogi ibintu ni neza nta kibazo. Navuye Gisenyi ndavuga ati kanze Kigali ndebe ko nakwigaragaza muri Gasogi. Ubuzima ni sawa mu ikipe nshyashya? Ubuzima ni sawa nta kibazo kabisa. Isaac iwe mu rugo muri polisi ari nko gutanga amaranki, waba umaze kuba nka chief superintendent? Hariya barabizi ni sergeant. Ubu uri kuri sergeant? Mfite ubuserija irazwi hariya.
Gusa icyiza ni uko tuba twishimiye aka kanya uko tumeze n'uko duhagaze no kuba Imana iba ikidutije izo mbaraga zo gukomeza gukora akazi kacu neza. Gukora akazi kacu. Nacyo gikuru. Iyo umuntu ariho afite icyarya yabonye icyangwa burya bari sawa. Isaac. Grand Frère cyangwa se abajimo ni abajimo. Umuvandimwe wawe ati ubuzima ni bwinshi, ntihakemo byinshi. Wowe wanageze aho ranavuga ati reka bimwe mbe mbishyize ahangaha binyibutsa ntabwo muri bakuru ku myaka 25 yonyine y'amavuko ariko kugera ahantu uvuga mugenzi akaba ati mfite igitabo nakwandika no ku buzima wanjye kugera ahantu uko hari byinshi mwatubwiye ko mwavukiye mu Rwanda muvukira hano i Kigali ariko mu minsi ishize igeze kuba n'ikintu mbona n'ibyangombwa abantu bashatse kuba mbona ngo ntabwo muri Abanyarwanda gira ikintu kitubwiraho gatoya bite ababyeyi banyu bariho ese muri Abanyarwanda gira ikintu tubwireho gatoya na mbere y'uko mukanya none twinjira muri kariyeri yanyu umupira w'amaguru byo kuri mu rugo nk'uko yabikubwiye twavukiye hano ku Rwakiyo ku Kinamba niho twisanze ni naho n'ababyeyi nubwo umwe yapfuye vuba muri iyi minsi yashize ariko umukecuru ntihakiba tukaba dufite umubyeyi umwe na handi tozo bwa bandi ni ibyo bahimba nyine ni ibyo ababyeyi n'abanyarwanda ababyeyi gusa twumvaga ko ababyeyi nyine twasanze ikiga twabasanze ikiga bakiri batoye bavuye mu mahanga urabizi kubera biya bintu by'intambara n'icyo umuntu agenda aca mu bihugu byinshi ariko byarakemutse nta muntu wacu ubona wacu asubundi umuntu ukavukire wahangana yamutubwira muti ni fishi yacu njyewe nicyo kintu cyambabaje mu buzima bwanjye muri sitori y'ubuzima bwanjye ukuntu si umunyamahanga ahantu navukiye nicyo kintu niburi yaba naravukiye nawe mu mahanga ntabwo byari kumbabaza cyane ariko nibura warahavukiye na kindi gihugu sinakubeshye nibyo baba bavuga mu mahanga ngese ku bwanjye sindambuka n'umupaka ngo ngende hariya ngo ndebe njye yaba na Kongo aba no mu Burundi
nukugenda ugiye gukina nukujyangiye nko gukina busanga garuka iyo manga rero mba numva bavuga nibyo binyobera nyine ukumva umuntu akwinjiriye muri story yawe datakuzi neza biragaragara ko byababaje byaratubabaje narababaye cyane ku rupfu rw'umusaza umusaza amaje gupfa ndabyibuka zari mu mois de 23 umusaza ari mu bitaro nyine agiye gupfa hanyuma ukuntu byagenze uwo munsi nyine izaya yari ari muri ekipe nasiyonari hanyuma umusaza amaje gupfa nyine inkuru zitugera ariko izaya yari ari muri nasiyonari twanga kwirirwa tubimubwira turavuga atabanze atanga umutahe we muri ekipe nasiyonari twabimubwiye mu by'ukuri match yarangiye icyo kintu cyankoze ku mutima cyane yapfuye njye nagiye muri lokale y'amavubi ari mois de 23 icyo gihe twitegura Uganda urayibuka Kampala ndabyibuka noneho 2014 ngira ngo nimwibyo uyu musaza nyine apfa ndi kwiruka mu kibuga abantu barambona turiya ntiyasaze ari kwirwa yiruka inyuma ngo arimo arapfira ibyo atazi papa waguye hariya noneho n'ikintu cyambaje cya mbere ni ukuba mwimye mituwere bakamwima ibyangombwa byo kwivuza we n'iki byose urumva nagiye ahantu yari arwariye ndeba ukuntu situwasiyo kuba arimo baramufata nk'aho bitabaho nyine nk'igicibwa ukuntu ndavuga ati nta kundi ibyayo byose nanagendanye nzasigarana iyo nimba ku mutima ku gihe kimwe rimwe na rimwe bigeze kuduhemukiraho tukanyura nyine mu ibyo bibazo ariko ni ibintu biguha experience y'ubuzima ukamenya gusa turashima Imana ko byaje gukemuka byose nenga na karitsiye twari dutuyemo ya Kacyiru kuko bagiraga ikintu cy'ironda nyine ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ubusava muratuje mu gihugu muri iwanyu uko numva afite uburenganzira ku gihugu nta muntu ushobora kugura ngo agutaze ijana ku ijana ubu turisanga nta kibazo byarabanye pole ni ubuzima bibaho mwarakuze mwabaye abagabo kandi ngira ngo naho hari nabo arabereye bakaba proud umubyeyi wanyu igihari nawe arabareba akaba yakwishima ku byo mwagezeho n'icyo mwagezeho muri abasore b'abavandimwe nibyo muri imanga ariko hari ukuntu muri atashe cyane hari ukuntu Izayi na Izake kuko bijya bibaho abantu bakaba imanga ariko mwagacinda inzira imwe n'agacinda inzira kuki Isaac kuki mwagumye na Izayi muri kumwe cyane ni uko turi abavrejimo ukuntu Imana yaturemye ntago tuba twemerewe gutandukana cyane nubwo nabaga ndi igisenyi akenshi najyaga ngaruka mugahura kuko niko Imana yaturemye nyine Imana yabaremye Izayi yo Isaac nk'igihe kinini mushobora kuba mwaramaze mudahuye ni iki kingana gutya ofete nk'igihe yamaze nyine tudahura yabaga yagiye gukina hanze si ukuvuga ko yabaga yananiye gukina hano i Kigali ni bya bibazo nyine biza ari uruhererekeranye ukabona nyine nk'urugero nk'ubu ngubu nakubeshye yanjyanye muri APR yo kera arambugira tugitangira umupira nanjye rimwe ndongera muri polisi ndamuza twe twari dufite uburyo umwe yazana undi ariko tugahura n'abatoza imyumvire yabo nyine akumva ko tutakina nanjye nawe nko kuratage ubwo ibyifuzo byacu kwari ukujya dukina turi babiri ari imbere ariko nyine sitire zarahindutse bisaba bakenera umupointe rumwe ibyo byaragonganaga ugasanga dukinnye mu ikipe imwe ariko turi ku mwanya umwe nta kintu nicyo kintu cyabagaho nyine bigatuma kandi hakina umuntu umwe ku mwanya reka njye nababajije igihe kinini mwamaze mutabana kugeza none cyaba cyarabaye icyumweru mudahuye cyaba cyarabaye ukwezi cyaba cyarabaye igihe yajya igisenyi muri etenseri yamaze hafi sezimu sezimwe n'ebyiri ariko akenshi naramanukaga iyo twakinaga nk'ikigali nahitaga nsingana iyo yemaraga nk'icyumweru utamubonye ntabwo byabagoraga abafureji mu muntu wambwa ni n'amaraso biba bikururana n'iki abantu baba barabaye noneho bakabana hariya mu nda ibyara
bakamara icyo gihe ari ukuntu wenda abantu baba connecte ibyo ni igitangaza cy'Imana ntabwo umuntu yabimenya uwo bigora kuruta undi yamaze igihe kinini atabona undi ntabwo byashoboka mu by'ukuri buri cyumweru wabaga ari intanga y'umweru twarabonana mwagombaga kubonana n'ubu murabana cyane umunsi mwashatse muzabana mu nzira oya ibyo ngibyo ni imipango y'Imana ariko ku bwanjye ukomba mbyumva umunsi nyine tuzagiye cyo gutandukana n'ikigera n'abantu bazabimenya bizajya hagaragara tubwate muvandimwe igihe n'iki umwafashe umwanzuro ntitutanabana ariko tuzaba twegeranye ariko nta kibazo umwe yabaryagira ubuse nk'umukopine mugira abakopine barahari ndabona iyi mpamvu Ntagarimba nta kibazo ibyo bishoboka reka dusubire inyuma reka nsubire ku muto mwaje kwisanga gute muhisemo kuba abakinnyi b'umupira w'amaguru mwatangiye gukina umupira w'amaguru ryari by'ukuri umupira urebye ukuntu twawukinnye biranasekeje kuko n'ubundi twebwe na mbere hose ntitwakinaga umupira cyane twawukinaga nk'ibyaho muri karitsiye byo kwishimisha nyine gusa sitori y'ukuntu umuntu yatangiye gukina umupira irasekeje ndakunyuriramo gatoya umunsi umwe nari nicaye ku Kacyiru Imana izira mu muntu nyine iyo bakubwira ngo Imana ibaho ibaho ko Imana izira mu muntu umuntu araza arambwira ati ese muri seke ko bashanga umwataka twikina by'amakaritsiye Imana yaziye mu muntu nicaye ntazi n'iby'umupira na seke bararangije guselekisiyona arambwira ngo waretse nka kujyana muri seke ngo ko badutumye mwata kabwira nge maje kubimbwira ndavuga seke ko yarangije gufata abasaba atekamitwera arambwira ngo nge badutumye mwataka ngwira nkujyane nta na test ukoze ndavuga ati ibintu ntibishoboka gusa narambwiye bikunda nagenda ariko turi imanga ntabwo tujya dusigana kereza modo twaye twese kandi bashakaga umuntu nuko nguko umuntu noneho umuntu bari batumye umukinnyi ahita abwira nde ahita ahamagara perezida arambwira ati mwataka aramubonye ngo ariko ikibazo ngo ni babiri perezida aravuga nti murabeshya ngo ni imanga ati ngo noneho mubazane hano i Remera tubashyire mu gakipe turebe ukuntu bakina icyo gihe badushyira mu bana nyine turakina perezida aratwikundira nuko munsi wo kujya muri akademi 2008 duhita tujya muri akademi nta na test dukoze kubera perezida yari yatwikundiye yatubonye niyo wahise atujyana muri ASEC hanyuma tukigeramo byabanje kugorana kuko Kayiranga niwe wari gutoza ASEC hanyuma Kayiranga biba ngombwa ko atayitoza aguma muri Rayon hanyuma none amaje kuguma muri Rayon Sport biba ngombwa ko bazana Kasamuki muri akademi kandi Kasa atuzi Kacyiru ntitwakinaga ntabwo yari azi ko dukina umupira noneho Kasa amaje kutuboniye atuzi ku Kacyiru nyine tukiri abana twikinira ya mipira wo muri karitsiye aravuga zake mugezi hano gute turamubwira ngo twaje kugerageza amahirwe bafujya ku ruhande bakora inama we na perezida ariko ubona agishidikanya kuko ataratubona neza ashaka ko twagaruka nko muri test nyine ariko perezida ababigiyemo aduhaye itike tunamushimira cyane mu by'ukuri niwe dukesha kuba twarakinnye n'umupira w'amaguru kuko nta bintu byinshi twari tuzi umupira w'amaguru yabwiye Kasa uzabiteho uzabigishe kandi bazabimenya turamushimira kuko ibyo twagezeho niwe tubikesha urugendo rw'ubuzima ruratangiye ntabwo turi butinde cyane mu mateka muba mwinjiye mu ikipe y'abana ya SEC Academy 2008 ndumva ntibeshye nibwo ishuri ryari muri fata abana mubaye muri SEC izo mwaje gusohoka muri SEC ryari mwerekeje hehe
seke bitewe no kwitwara neza nge nakunda kwitwara neza muri seke habaga ari opportunity nyinshi zo gusohoka nkaba najya ku mugabane w'Iburayi cyangwa andi yose kuko icyo gihe ari under 17 nahoragamo kandi narakinaga urumva kujya hanze byabaga ari inzira yoroshye nka Auguste yabaga afite contact nyinshi urumva nyine twakomeje muri seke bigenda biza nyine nge namazemo hafi ndabyibuka imyaka hafi ibiri n'igice gute nibwo batangiye kudusora sasa ubwo twahise tujya muri Kiyovu nge nagiye muri Kiyovu nyiva muri Kiyovu tudusanga aracyari w'abanyamahanga benshi kandi bazi gukina cyane twe tukiri na batoya ngaruka muri seke gusibirayo icyo gihe nari najyanye na Mohamed ndagaruka tubarongera baratugarura muri seke nyine aho kujya muri seke hazi igitekerezo cy'isonga isonga baransaba nanjye ngiyeyo mba narajyanye na Isaac Kiyovu yanga kunanga Kiyovu nyine biguma aho ngaho mpita nibonera dire yo kugenda gukora test mu Bubiligi igihe twajyana muhamejejemo gakeya yari ahise ajya mu Bubiligi mu by'ukuri zayi ndabyibuka icyo gihe nari ndi mu isonga naraciye ibintu icyo gihe general nica na bafande James bafande turicarana nyine barambwira ati turashaka kuguha amasezerano uze udukenera uri mu isonga ndi mu isonga ndabyibuka gusa mba propose ati buryanye na neza ndi kumwe n'umuvandimwe ndabashimira ko igitekerezo cyanjye bakirumvise za yari ari mu bibiri yarageze mu gihe kigurisha kitararangiye cyararangiye nyine biba ngombwa ko ahita azakomereza muri APR turakinana nubwo twakinaga ku mwanya umwe ugasanga gukina ni gakeya cyane ntabwo byaje gukunda mu by'ukuri nuko byaje kugenda nyuma yaho ariko ni ukuvuga ngo sicyaba ari cyakindi cy'uko wagize impungenge izayo byari bimaze kwanga mu Bubiligi cyangwa yari kubwiwumva kubera hariya twari dufite viza y'igihe kinini nashobora ko no kuba najya no mu Bugiriki kubera viza nari mfite n'iki hantu hose nari kujyayo nagomba gukora test mu makipe arenze n'icumi kubera twe twumvaga tutagaruka i Kigali noneho nyine numva APR nayo uburyo ibayeho n'iki turiya kandi itari no gukora cyane ndavuga ati nanone natanga kimwe reka ntaye nshake nzamura urwego ndacyari no mu myaka mike sindakura wenda nzazamuka kuko nabonye situation uko bigenda n'ubutanzigarura nuko yahise ngaruka i Kigali ubwo yagiye na ba Salomo twasanze yo Salomo niyo twabagiye mwabagiye kwa Salomo icyo gihe yajyanye na Medi yari uducumbikiye Medi arakomeza nyine mu ibyo ngibyo ni nawe yahise akomeza ajya nimba ari za shipure asinyaho kontra ngiye ndigarukira i Kigali ngarutse i Kigali nyine muri APR uyu nguwo biba ngombwa ko bamusora kubera umusaruro nanjye ngo mama nyahanya tutari twagira aho ngaho reka tube tugumye gato muze kumbwira tuzabyira etape dusimbuka muri abana bafashe bajyanye muri seke kugisha umupira mugize iyo muraperforminze amakipe atangiye no kubifuza mukiri mwe muri seke muri Kiyovu isonga numva ari programme y'ibanza n'amafaranga batanga ariko se bwa mbere mukora ku biciro mwari kwicara na fande ukunda umupira cyane ngende gutyo bwa mbere cyangwa Kiyovu yagize ikintu bwa mbere mubona amafaranga rekrito cyangwa batangira kwavuga muti umupira ushobora kurimo amafaranga twanawugumamo byari ryari bavuye muri mu by'ukuri muri aseke ntabwo twahembwaga twamazemo nk'imyaka ine nibeshye hanyuma tuvuyemo aho ngaho muri aseke nge ngiye mu isonga babampaye 15,000 kuko yezi ndavuga ati mbega ifaranga ndikanga ndavuga ati mbega ibifaranga kuko nari nkiri umwana numvaga ari amafaranga menshi cyane ngumamo nishimye cyane umunsi wo kuva muri APR rero bampaye amafaranga muri APR ndavuga nzayamara narikanze bamenangije ibaze kuva ku 15,000 bagahita bagushyira kuri 300,000 by'umushahara urumva ari amafaranga nta kintu baguhaye usinye narabisinye nyine bamanarekiritemo irekiritemo yanganaga gute
rekirite mawa mae niba nibeshye azari nka 5 miliyari ariko na president ari nuza umugabana afata yagomba kugira ikintu abona ari kuvuye ku 15 bakubye inshuro nanubwo ari 200 waravuze utakazi naka naravuze ati mama yanga amafaranga nzayashyira he izayo wite wowe nawe tubwira ubwa mbere wakoze kurangira uyu we yabonye menshi usangiye muri Kiyovu nyizamuka nijyayo nta nubwo bamagaye amafaranga nyine njyewe ikintu bakoraga baduhaga itiki y'icyumweru abandi barahembwaga iyo twajya kwaka itiki imodoka dukinira umugi abacu nta kundi gusa batanze primaire imwe twatsinze atlanti mili barayinkubita ndaha kabisa ndayo natahiye mpita nsubira no muri seke mbona bitazavamo ndawakajye kwikorera nzazamuka gahoro gahoro uvuye i Burayi Petit Frere agufashije kuza kwinjira muri APR wowe wabonye ibingana gute muri APR muri APR njyewe nanjye nza urumva ibyayo byose baraturinganije nimba yarafashe eshanu nanjye urumva njye nari muri ayo ngayo baratunganyije babakubita n'uwo mushahara murongere rero umugize amahirwe nyuma yo gukorana mu ikipe ya SEC muhuriye mu ikipe ya APR ariko uriya nyagenzi gutse mu ikipe ya APR football byagenze uko byagenze Isaac yahise bamusora nyine mbona ninanga ko agenda nashatse ubundi guhita nigendera nanjye mbona ntago ndafatisha neza ndacyarwana ushaka umwanya ngeraho ngaho koko nanjye agufatisha ariko bamwirukanye ntarafatisha umwanya kuko ntibyari kubi aba narafatisha gusa yahise akomeza nyine ajya gushaka ahandi nanjye nguma nkanyakanya aho ngaho ndakina igihe kiba ngombwa nanjye ko nsohoka nyine bamaririzi leta wasohotse muri APR maze igihe kingana gute hafi imyaka itatu gusa n'uburyo ukuntu asohotsemo nyine nabonaga ndi nanafite ibitego byinshi nyine ariko nayo mvuye mu mvune barambwira nawe upfa kwigendera nta kibazo kumbe ni imigisha yanjye wanyoreza muri AS Kigali ari naho naje guca ibintu mbatagusikora mu gihugu hose na mbere y'uko tugera kuri iyo kariyeri yawe ndumva ni mu ma 2016 muri AS Kigali umeze neza cyane iza uhaje muri APR ari we APR yashakaga yego ariko mfite n'undi muvandimwe turi kumwe twazakina neza yego ugeze muri APR ni ikihe kintu cyakugoye ese yashaka ikipe nini ese byaranze by'umupira angana rigiye mu vumbya numva abakinnyi mvuga ngo umupira abanze uyu munsi byagenze bite kugira ngo muri APR byange nama ni mose zimwe ite wigende ntabwo ari ukwanga mu by'ukuri ahubwo umupira ugira ibihe hari igihe ugira ibihe byiza hari igihe ugira ibibi hari nubwo bagira batya bakagira ngo barakwirukanye ukagira ngo bakugire nabi kumbi imana igufungure iki indi nzira by'ukuri kubona aho ngaho byagenze maje ngiye kuva muri APR ntago nacitse intege kandi mvuye muri APR agashya kabaye nasubiye mu cyiciro cya kabiri nasubiye muri ASEC uvuye mu cyiciro cya mbere nakuye muri APR mpitanya muri deuxième division kumbi zari inzira imana yari yaranciriye noneho kugera aho ngaho muri SEC Auguste arambwira ati Izayi namukoreye diri mujyana mu Bubiligi nubwo bitagenze neza ariko nawe ngiye kukohereza muri Portugal muri batanu anshyira kuri lisite y'abantu batanu bazajya mu gihugu cya Portugal ndabyibuka icyo gihe abanyamakuru barabivuze cyane ndabyibuka nanjye njyana na bashadadi abitwa ba soteri maje kujya aho ngaho muri ASEC narakoze cyane ndabyibuka seke icyo gihe twageze mu gikombe cy'amahoro muri kimwe cya kabiri n'isongiti izamuka mu mwanya wacu ni nabwo bafataga sostene niwe wadutozaga bamuha promosiyo ahita ajya muri Rayon Sport ahita njyana njyewe na Romani na Jabere na Mangwende ahita tujyana i Nyanza yaravuze ngo hano handabazi mubahe ikarita hanyuma
turagenda nyine ubwo ngo dirizo muri Portugal dushakira amaviza ahiga amaviza mu bihugu byose arazenguruka visa zirabura kandi bashaje z'imyaka itatu kandi we visa zabonekaga zari za mezi atandatu Perezida nyine abona ari no guhomba n'iki abarabiretse ubwo ngo duhita dukomereza I Nyanza gutyo ujya muri Rayon Sport mu by'ukuri ntago byari binyoroheye habe na gatoya gusa nari navuye muri sekari njye ufite ibitego byinshi kandi ibazi deuxième division kugera muri kimwe cya kabiri mu gikombe cy'amahoro agaba ari ibintu byoroshye uba warakoze kabisa banjyana muri Rayon Sport gutya ariko kubona umwanya bikajya bigorana abanyamahanga benshi ngira bakagira imedi bariyo bari abasina Jerome ba Pita Odema ba Sarita ndavuga sinje gukora iki hano mana yanjye nibwo bahise birukanamo abanyamahanga batari bafite ibyangombwa nsigaramo ndavuga tafaza aba basigaye bake tuzahangana ndakora bajya birukana umutoza kubera umusaruro hasigara sostene akanyirisha kuko yaranzi yari yaranzanye nyine sostene yayisigara nagita anshyiraho gufata umwanya mu by'ukuri byarangoye cyane ku buryo ndabyibuka sostene yampaye imace niba ari zirindwi nta nipoto ndakobeta ajya nca nyabugoga abafana bakanyirukankana nguhe tuzakwica yangira yahongera ubwoba nkajya nca nyabugogo nashyizeho igikoti mu maso kugira ngo batambone ariko sostene kuko yari yaranzanye anza arambwira ngo ubushobozi bwawe ndabuzi kandi uzabikora abashyize kuri diziti dufite match igicumbi ndabyibuka mba ndagiye nijoro negera koca ndamubwira ati koca iyi match ntumbanzemo abafana benda kuzanyica uravuga uti mbabarira ndagenda ndamwinginga nijoro koca ntumbanzemo ebana koca nawe ikintu yakoze ntago yanyumviye yahise amfata anerekaho njye na Sina Jerome kuri atake Sina nyina inyuma ebana ndagenda mubwira ati koca nawe nakubwiye ariko urakoze ibintu nkoreye turagenda igicumbi mu ntabire gicumbi gishaye igitego kirabura najya nitsikiza ndebe ko basinazana na shoke kugira ngo bankuremo kuko nari mfite ubwoba abafana benda kuzanyica aho nciye bakanuka iki ntacyo maze iki by'ukuri nanjye na bitararangiye ari ubusa ku busa igicumbi ni igihe bavuga ngo Rayon Sport igiye kumanuka tunganya amanshi icumi noneho miti irarangira koca araza aravuga ngo reba imitima y'abafana bose tugiye kubabaza mwitekerezeho ibintu muri gukora ntago ari byo nanjye nshyira ubwenge ku gihe mu by'ukuri ndavuga umutoza yampaye amahirwe yose ndaho ngaho nirirwa nyina umutima urankomanga mu by'ukuri nsubira mu kibuga baro ya mbere nafashe natsinze igitego tsinda n'ikindi kuvuga bariya batangiye kujya bandirimba Isaac ni uko izina Isaac ryatangiye kumenyekana mu by'ukuri uba muri Rayon Sport none iki gihe igitutu gisa nkaho kigabanyutse igitoto kiragabanyuka kuyo utsinze confidence ziriyongera n'indi match ugenda utsinda nyine nuko naje gufata umwanya muri Rayon Sport tubinyanza nyine uba muri Rayon Sport iri I Nyanza uza kuyivamo watangiye Rayon Sport bigenze natandukanye na Rayon Sport mu by'ukuri mu bintu bibabaje cyane kuko ndabyibuka njya muri Rayon Sport banyemereye miliyoni banyemereye miliyoni nta n'icumi bigeze bama kandi ubuzima bwari bugoye I Nyanza ibaze kuba I Nyanza nta rekiritema nta instalasiyo ubuzima bwarangoye mu by'ukuri hanyuma abayobozi najya kubishyuza ngo ya ikibazo nyine cy'amafaranga n'iki ngo ubuyobozi bwarahindutse mara igihe kinini ndi kubishyuza se zirashira ko nari nasinyeyo umwaka umwe hanyuma rero mbonye ko banze kunyishyura n'ibintu nari narabakoreye n'ukuntu numvaga Rayon Sport kuko nayikoreye imizina numvaga nyishimiye cyane no kuyikinira gusa ndababwira ati niba mushaka kunyongera amasezerano munyishyure wa mwenda mumfitiye
ubuyobozi bwarahindutse ngo bari nabakera baragiye abayobozi kontrari hari ariko sibyo wabyibuka ngo urajya kubarega ntabwo wabyibuka kubera yuko niyo ugiye kubarega biratinda cyane nyine mitamo kuyigira iki narayabarekeye fatalirize leta yanjye ariko polisi yahise inamamagara mba ni Nyanza ndagenda mfata amafaranga ya polisi gusa nkajya mpura n'abariyo ngo wa mugambanyi we bakamazabu nagaruko nari Nyanza mu by'ukuri ubwo nuko ari byo tutumvikanyeho mvuyemo mba ngiye muri polisi nanubiye miliyoni nanubu kabisa sadate sigeze bimubwira akwishyura wapi icyo gihe ari ku bwa bamurenza udara kuva muravuga uti biranze reka negere muri polisi mba ngiye muri polisi ariko navuyeyo naravunitse ndwaye amavi abiri navuye muri leo narwaye buriya emara umwaka n'amezi nta kintu kabisa ndashima ubuyobozi bwa polisi nyine bwanyitayeho bakamvuza neza nkakira nkagaruka ku murongo umwaka wose abantu baguhemba neza amafaranga menshi hari ikintu kinini yakumariye Isaac reka tugaruke tuvuye kuri Isaac 2017 2016 tugeze 2016 2017 wowe sezo wagiye mu ikipe ya Stoke Kigali ugize muri Stoke Kigali ndabyibuka imwe mu mikino ya nyuma wakinnye muri APR APR itsinda Rayon Sports ibitego bitatu kuri kimwe we na Faruku umwatsinze haza kubaho ikibazo cy'imvune uragenda umara igihe kinini udakina ugaruka seze irangira APR irakuririra ije kwirukana ye barakwirukanye umujyi wa Kigali wagufashe gute Ice Stoke Kigali wageze muhindura iki ko wageze mugatangira gutsinda ibitego budagara nagezemo nyine kwanza nageze muri APR bahita bazana list iri bwirukanwa sinari ndiwe njye naje kumugereka noneho ndimo ndasasanye mfashe amashuka wizaye ngo itaba afande hasi itabasi abanjye ngo nawe ngo bari bahagaze ndabati karabaye noneho nakoze iki kuko nanavunitse mfite ibintu wa kabiri watsinze ibitego byinshi muri champion mvuga ati bitanu ndabigendera wa mbere ni Bugesera afite nka birindwi ngiye ndi muri bitanu mba ntibapfa kunyirukana wabwino nawe watangiye usubira inyuma yibagiye ko nari nawe nari mu mvune igihe kinini ndavuga ariko nta kibazo ngo tugutize muri etenseri cyangwa bigenze ndavuga fan mu mbabare mu merizi leta njye ushaka nyisoka gato y'amarembo n'igikapu Erika baramamagaye gurupe yacu yose yari birukanye sinari nzi ko Erika ari guhita aca ku ruhande agahamagara hamagara kiduka nanjye arahamamagaye muze hano kuri gym the fitness yari mu mujyi turajya turavuga murabona ba insina ngufi mu gihugu muze hano mukore bazabifuza ndita mu gutwa arambwira muzamukina udakiniye umunsi uzawe ukina ejo ariko ntawe nijeje umwanya muze dukore urumva mba ngeze muri Ayo Kigali Eric nkajya mbona ibyo yanzaniye nawe ahubwo benshi baye benshi atangira kubikira ku ntebe y'abasimbura akize ku ntebe y'abasimbura akajya akinisha Sugira na Bodo bakinaga babiri bagakina koko bagatsinda nyine ariko ukabona ntibaryamye ngende umusimbura wabo nawe ndavuga ntabwo nzemera kwicara kandi mvuye muri APR nicara aha naho bizagenda nka kuriya ninakora nagira nkuru kugeza ubwo baba nasimburaga nkatsinda na bitatu ejo nkasubira hanze ari nacyo kintu cyanyweye muri Ayo Kigali nkatsinda bibiri ejo hanze nkagaruka nkatsinda bitatu kubera iki ngo afite abantu babiri yagenderagaho noneho abayobozi bamubaza ko kitamukinisha ngo ni ibintu ni takitike yanjye ngo macaki n'icumi bariya bajyemo bavuyange barushye ngo azarangize abantu bose nzakina ryari nibwo rero natangiye gupanga ubundi buzima fazari yarangiye ni top scorer kandi kuri benji ni n'agashya kabayo mba top scorer kandi kuri bande tuje returo nibwo nyine yatangiye anshyira hanze nanone kandi top scorer umushyize hanze ntajya njya mbari abura amahitamo aravuga ati kape kunagamo
atsubiza nyine njya muri lineup nkajya nyine ariko akankirana none inyuma y'umwatari nakina abona naho ndatsinda mbangiza nyine ndi mere biteri ari nabwo nahise ngiye nari nafite contrat nabo byabavandimwe narababonye urukundo mwankunze nararubonye mwarakoze kungaragaza reka nigendere muri police icyo gihe twamaze umwaka wose naho twagiyeho nta mafaranga batwemere 2 million cents burundu ari bamurimo ni imyenda ni none barangije ndagenda izo miliyoni ebyiri n'igice ayi Kigali itaziguha itazima ese ziraranye ndabaye inyongingo rero zatuma mava neza none babonye ko ikipe zinshaka za police ngiye kugenda bazitransfera iki kuri account yanjye mesaje mpitanyibona umwe ngiye kwigendera none nawe ndagenda ndabireba mpitanya transfera kuri konti y'umujyi wa Kigali ndayabasubiza ndababwira ati mutwara amafaranga yabwiwe na Auguste nyine ni ubwenge bandabwe ndagenda nyine ndatransfera barayasubira mu mujyi barabibona ko hari umuntu usubije amafaranga mba free nyine ndagenda ndigenga ndababwira nawe nzongera guhurira namwe umuntu se uramutsindira akagushyira hanze nyine ntacyo mba mukora ni imyenda bamfitiye n'iki mpita nigendera nigumira muri polisi ubugiye mu ikipe ya polisi nuko nagiye muri polisi Isaac nawe ni n'uwingi nabwo banyuzeho bamayira ati ngiye mwumvishe ngo twe nibigera hariya ibindi muzabe tubaze tuzaburana nabo umuntu ahubwo ufite amafaranga ntushaka no kumukinira ibyo byonyine birahagije we genda umukomveke yemerewe bashatse kunkanira kujyaho no muri polisi biba ngombwa ko n'amafaranga nanjye nikozemo kugira ngo mwe ariko mbabise nigendere nyine iyo wanze ikintu wacya kwikora mu bishatse ngo uhaye umuntu amafaranga se oya kwikoraho ukuntu bigenda basabye amande nyine ngo baravuze ngo ntago tukurekura nyine n'iki natwagira icyo dosije oya ntago ari ibyo ngibyo baravuze ngo ku mafaranga uzagurwa nibura tangamo dukeya ugende ni komite nyine yari iri icyo gihe komite y'umujyi cyangwa y'umujyi baravuga ntabwo ugenda utya nyine ngo ngende nanga amafaranga nyine kuko barangura ngo bashatse yuko tuyagabana yo bangura nyine kuko mfite amasezerano yabo ndabwibiye n'ibibo ntimwigeze mwubaha amasezerano ntabwo mwubashye amasezerano nayo ngingo nabakubitishije mbita nigende urangiye rero murongiye muhuriye 2017 muhuriye mu ikipe ya polisi uyu nawe yahise azamuye yaravunitse ibuka byo ntivuba hano ejo bundi atajya kugenda abona iminota mike ariko wowe waje dukina mu ikipe njye naje mpita nyina nanatsinda nanitwara neza kuko n'igihe namaze muri polisi ndakeka nazaga mu buri gihe cyose imyaka mazemo nazagamo nabaga ndi uwa mbere mu matsinda ibitego byinshi urumva we nyine yaje avunitse polisi iramwihanganira umwaka yaje mugira inama igendere pe wikwandavura igendere uturize ahantu wikirire uzabugarukamo neza warakize ariko hano kwaba ari ukwandavura ubuyobozi niyo nama namugiriye ajya muri etincere aba aragiye oya nahise ngiye nca muri kiyovu hari hasigaye kareti yaciye muri kiyovu kina kareti ugiye guca muri kiyovu ukina returu nyinamo kareturu etincere ibinzaniye ifaranga mba nigiriye igisenyi iyo kubita ifaranga ujya kurya isambaza mba njya mba ngiye igisenyi kwirira insambaza no kureba amazi no kureba amazi igisenyi zino sezo zishize wagarutse umuranatsinda hari kintu etincere yagufashije Etenseri mu by'ukuri nagezeyo hari abantu bafashe imyanya ba janta bitwaga ba kizizi ba mutebi kubona umwanya byari hatari byarangoye cyane mu by'ukuri gusa ngera aho ngaho imana iramfasha ndangiza y'imyaka ibiri gusa sinajyaga mbura kuri 18 najyaga nasimbura rimwe na rimwe mbamvuye hari igisenyi mfite ririzi leta niko guhita nzi Kigali mpita nkomereza muri Gasogi ujya muri Gasogi twageze rero muri 2019-2020 ntabwo bizayiwe nasubiye inyuma ngo mubaze byinshi n'ibindi abantu barabyibuka gutsinda n'iki muri polisi ubanza bafata abakinnyi neza baratuje ndabona barabyibushye kurusha niko ngana ahubwo nyine mu by'ukuri munaciye mu makipe menshi ariko polisi
itabonye ifite nayo n'andi makipe nabonye ifite umwihariko wayo wihariye abayobozi bari close cyane n'abakinnyi bakugira inama iki gusa nyine polisi y'inge mu makipe yose nananyuzemo abizo za peri za es kigali makipe yandutiye polisi aka kanya ari nayo ndimo ari nayo nshimiro akaba ari nk'ariwe umubyeyi wanjye wa kabiri abantu bajya bareba polisi turi hanze tujya tuyireba bakavuga ngo ikipe nta ntego ifite ubushobozi ifite bamwe mu bakinnyi beza n'ibindi ariko si uko kubamo gutyo harimo kwituriza mukagenda mukaba mwanihisha sizikarangira nta gikombe habura icyo kugira ngo polisi batwane n'igikombe reka mpite nanaboneraho ntabwo byino sizo byo mbigira na byinshi mubaza iyo mwiriya munyuranamo nk'ikipe yatwara igikombe habura iki kuba mutabigeraho niba ariko bibona mu by'ukuri polisi ni ikipe igura buri mukinnyi wa mbere mwiza mu gihugu waciye ibintu nka sezo nk'iyi sezo turimo uwitwara neza iramugura ko babigaragaje bakaza akaba icyo bita ubumwe nyine ifite ubushobozi icyo ni icya mbere n'abakinnyi beza kuki mudatwara ibikombe njyewe icyo kibazo ni ikibazo aka kanya abantu benshi bari kwibaza kuki polisi idatwara ibikombe bigenda gute bigenda gute njyewe ku bwanyu ukumva ibona impamvu ibikombe bitajya bitwarwa kandi hari n'abakinnyi n'iki nabonye ikipe ya polisi nyine azamo n'ihindagura ry'abatoza abakinnyi mushobora kuba mutangiye kumenyerana ukabona bahise bazana indi botoza izi tape nyine nazo kandi umutoza uko bamuzana nk'ubu muri polisi bambaye guhindura abatoza ndimo hafi nka batanu buri uwo mutoza araza azanye n'abakinnyi be na filozofi ze na sisiteme ze akaza azanye n'abakinnyi be akagira n'abandi asanga n'iki ibyo rero nanone kumenteninga iyo vestiyeri n'iki nabyo hari igihe bijya bigora mukabona njye kanaka nzanye nk'abakinnyi barindwi kandi batanu muri bo barakina ni ba bandi mbashyire ku ruhande masanze n'urugero urumva ni icyo kibazo rero ngenjya nibaza cyane na naka kandi si ukuvuga ko ubushobozi bura abakinnyi ni ugushyira hamwe igikombe rega n'iki igikombe ni ugushyira hamwe mukarwana n'intambara nk'izindi kuko nimba ureba na polisi y'uyu mwaka yego hari itandukaniro rinini n'iyashize nyine kubera iyo mwaka nibura ishobora guhangana n'igikombe yanagitwara umuntu yibwira yuko ngo polisi twatwara igikombe kuko zose twaripimye warabibonye ni ikipe nyine byashoboka gutwara igikombe impamvu rimwe na rimwe bijya bizamo izahiye ni ukuntu nk'uko mutsinze ibitego bibiri ku busa n'amahire tunaganira ariho babitsinze nari nanapanze ko tuzaganira muri kino cy'umweru sinari nzi ko n'amahire muzitwara neza ntabwo muraza kumbwira niba ari ibanga ry'impanga umwe atsinze bibiri ku wa gatandatu ni ku cyumweru arabitsinze ariko mutsinze ibitego nka bibiri ukabona polisi barayishyuye ni ukuregeza mudominiye ikipe nka Rayon Sports ukabona polisi ariko gutsinda byanze mudominiye APR gutsinda byanze hari igihe umuntu yibaza hari akantu kaburamo ko kumenya gutwara ibikombe kuba bitwaye muri APR ni iki kintu ubona nka APR ikaba wabona abona rimwe na rimwe itanakomeye cyane cyangwa Rayon Sports ariko itwaye igikombe zombi mwana zikinnyemo ariko ukabona nko muri polisi biranze kandi abantu babonamo ubushobozi cyangwa ni igihe kitaragera cyangwa ubona niba ureba ko birashoboka igikombe na n'ubu birashoboka intego ya polisi uyu mwaka byange bikunde ni igikombe nta bintu byo kubanga umwanya wa kabiri umwanya wa gatatu ni ukuvuga ziriya ziri imbere turakubaha kuko nyine iriya defete yabaye ejo bundi dukina kuri mace nta mutara bibonye ikipe turayifite mu biganza tuyitsinze bibiri dukeneye ni twari kuyitsinda mukuru na bine muri mita byari kujyamo ariko nyine ntabayeho manke ya ntuza konsantarasiyo ari nacyo twabuze nyine muri uwo mukino abakinnyi bava muri je bazi ko byarangiye nyine kurangiza gemu ya bazi ko byarangiye nyine barindira ifirimbi ya nyuma icyo ni nacyo kintu rero bamaye iminsi banadukosora guhindura iki mandarite ari icyizere bite muri gasogi umeze gute barakuzanye n'ibyo ariko bazanye n'abakinnyi bandi b'abanyamahanga n'ubu numva ko igishaka n'abandi bakinnyi bimeze gute muri gasogi ni ikipe cyacu tubona ishyushye cyane bimeze gute muri gasogi birashyushye mu by'ukuri bafite igitangazamakuru gikora cyane murabizi
ibintu ni neza nyine hariya niyo inzira nziza yo kwipromotinga n'utakuza akakumenya muri ekipe meze neza muri ekipe meze neza nta kibazo nubwo bamanganye n'abanyamahanga ku mwanya wanjye bitaba byoroshye ari ibintu bisaba gukora cyane mu by'ukuri urebye no gushyiramo ingufu ibyiza birinda tujyanye ikiganiro cyiza sinari nzi ko muzi no kuganira gutya nabyo nanabashimira ko mwazanye n'ikiganiro cyiza ngira ngo n'abadukurikiranye baryohewe b'abana batoya bari bari Kacyiru bwa mbere umuntu ajya kubafata akababwira ati bajyane mu mupira w'amaguru ku myaka 13 abagabo bamaze kuba abasore bashyitse mumaze no kuba n'abagabo yewe n'ingo mwazishinga ntacyo mwicuza muri kariyeri yanyu iyo musubije amaso inyuma mpereye kuri wowe Izayi ubona ibyo wagomba gukora byose warabikoze unatubwire iyo project imbere ubona wifuza kugera ahagana urakoze ngewe icya mbere intumbero yanjye nk'umuntu wigeze kurungurukaho hanze intumbero iracyari ya yindi ntabwo nacika intege njye ngomba gukora paka umunsi umwe imana ninshoboza nibura nzagerageza gukina no hanze nk'igihe nyine nzaba nsigaje ndi mu kibuga imana ninshoboza singira ibintu by'amashoke ari nabyo nshimira aka kanya kuba ndi muzima ngenda kuko iyo myaka duciyemo ni benshi bawuretse ni benshi byagenze gute ariko kuba njye nyiri yonyine nkikanyakanya nkikina ni kubw'uburinzi bw'Uwiteka ndabishimira Imana ubona ibyo wagombaga gukora ku ruhande rwawe byose warabikoze njye ibyo nakoze inshundura zaracitse hafi kuzigirira n'impuhwe nubwo nyibyongera kuko njyewe sinkubeshya nimbari nuko tutagira n'abafana njye nimbari umuntu ugira statistike nziza muri ekipe nanjye nabagamo ku buryo niyo waza uvuga ngo hari n'igihe sinkubeshye bahamagara nka ekipe nasiyonali nkaburamo nkabasi ubona nakoze iki koko nuko nta bafana ngira umwaka ushize sinaje muri 13 statistike yakujyana muri ekipe nasiyonali ndiho kumvugira ni ukuvuga yuko se nticyamwagaro ya sitire ngo ni umunyamahanga ntiyakira urumva vuba njye rero muri kariyeri yanjye n'imbogamizi zibamo kuba mfite ubushobozi n'imbaraga zo gukorera igihugu nkaba ntago twe dufite abafana benshi bamvugira ngo njye mu ikipe y'igihugu ariko hari igihe biba biri ngombwa mba nakoze igihugu cyose kibibona ko nakoze ariko ntakivugire nkabona ntakivugire uheruka mu ikipe y'igihugu haciyemo igihe ni seka fe muri etiyopiya vuwala ari nawe victime yo kuba ntanakina ubu unatubwire Iza yikojeje mu kibuga iminota ingahe ari ikarita y'umutuku vuwala iyo reakisiyo rero yabayeho nyine umupira buriya aba mudushya kagutungura buriya ubwonko bureyaje isavu njya ako kaba kambaye narinjye umuntu ankubita ingumi nsa nk'utaye ubwenge narinjye abazamuye bogisi arankubita nsa nk'utaye ubwenge nanjye kubera kudatekereza n'iki n'umujinya mba mpindukiye mukubita inkokora mpita nsohoka ari nabyo aka kanya bikinkurikira n'ahari kuba nanahamagara ariko wemera ko byari ikosa gusa byari ikosa n'abisaba igihugu cyose imbabazi barabimanira navuze ko bitazongera ariko birakwiye ko bakobaye niba barakubabariye ariko nimba barambabariye akinzikanika kagumeho ariko nanjye byari binkozeho byari binkozeho naca akantu bakanyirukanga reka nawe tukujyeho ureba imbere yawe ukumva umupira muracyari batse 25 n'iki ukumva umupira uzakina kugeza ryari cyangwa ubona wifuza kugerayo ikintu nifuza umupira nk'umuntu wese w'umukinnyi aba yifuza kujya i Burayi nizo bundi zari gahunda zacu nuko byageragaho bigapfa negara cyari yayindi nuko nagize aho nkamara umwaka n'amezi angahe nakina mu by'ukuri mbona insubiza hasi ariko ubu ndi gukora cyane kugira ngo nzagaruke muri forume zanjye mu bihe byo ngaruke muri forume z'ibihe byahise nari mfite wari ufite reka tugende tugana ku musozo rero nabashimire ko mwaduhaye ikiganiro cyiza twaganiriye
ariko bitinyaka imaze kwigira imbere nti na kibazo nsigeye nyibaza abantu bakabanza bakambaza bati bo ariko mwebwe ntago mubyemerewe gahunda yo kuba mwabamagabo mugashaka mukagira ingo mukagira abandi babana batoya ni ryari bira nuko buriya umuntu apanga n'Imana ipanga ibyayo ariko Imana nidushoboza uyu mwaka cyangwa kuri iki Imana nidushoboza wowe dushobora no kurongora rimwe byose birashoboka ariko uyu nguyu cyangwa kuri iki Imana arahari yitwa nde ntabwo aka kanya wagisubiza ahangaha ariko arahari cyane benshi aya ni umwe arahari iza bite wowe gahunda yawe wowe wumva byaba ryari uzamutanga reka nibukuru aho ndumuntu abakijonjora rebe ko bizacamo neza ngo bizacamo nta mukunzi ufite oya arahari nawe arahari yego ni ikibazo nkunda kubaza abakinnyi tuganira n'abandi umuntu mu buzima ahitamo kariyeri njyewe nahisemo kuba umunyamakuru mwahisemo kuba abakinnyi yego umupira w'amaguru hari ikintu maze umwana muto wamubwira uti wujyamo wamutunga umupira w'amaguru watunga umuntu izayi cyane cyane umupira w'amaguru buriya umupira w'amaguru iyo waguhiriye cyangwa wagize na discipline umupira w'amaguru ushobora gukuramo ibintu byinshi cyane bitandukanye umuntu yakenera byose kuko twe aka kanya ntacyo tuvuye b'Imana ibyo nta kintu aka kanya nagenda nta muntu nagenda ngo ngoma imikingi ibyo nyine byose mu mupira ndabifite hari ikintu ushobora kuba warakwiyemo gifatika cyangwa mwakwiyemo gifatika kenshi nabonyemo muri kumwe n'ibindi hari ikintu mwakwiyemo gifatika muvuga muti dutunze iki cyangwa dufite iki kugeza ibintu bifatika ntabwo wabibura ibyaha byose igihe tumaze n'ikinini mu mipira iyo y'ubutakiba nko mu bukode aba ari ikintu ushima Imana mwubatse inzu yanyu buri umwe aba agomba gushaka iye nyine nawe ibyo birabi ni ibintu ukora ariko kuri twe twarafatikanyaga niyo mpamvu byatworoheraga nyine ukagirana n'Imana twabona nk'amafaranga ni urugero duhita dushyira hamwe twavuga ati muvandi ba wiyanditse kwa aka kantu ubu mufite amazu mu mujyi wa Kigali ya mama nta kintu yababurana ntacyo kuko nawe aba iwe nawe abiwe mbese mu by'ukuri umupira umuntu awubashye akumva ko ari akazi nka kandi wamugirira akamaro cyane muracyari bato ariko ntabwo mwabura kugira inama abakinnyi izamaze guca mu makipe hafi atanu mu kiciro cya mbere hano mu Rwanda umwana muto nonaha nubwo seke itakiriho nagiye kuvuga ngo uri muri seke nonaha umwana uri mu kiye nk'icyo urimo muri 2008 wamubwira yitondere iki muri kariyeri yitondera ibimushuka ibimurangaza hanyuma ikindi ashyiremo ingufu akore cyane azatera imbere njye icyo nabwira urubyiruko cyangwa abana bakunda umupira w'amaguru ni ukudacika intege buriya buri muntu aba afite nyine life story ye ugakora cyane udacitse intege utitaye buriya ni benshi bagiye baduca intege ariko tugahaguruka tugakomeza nyine ko twaga dufite ibyo dushaka intumbero abana nyine bakina umupira inama nta yindi ni ugukora cyane bakirinda ababaca intege hari umukinnyi mugira w'icyitegererezo mwakoze mukunda inaha cyangwa hanze arahari Gifaru njye niyo muntu nakundaga ero fenomena Ronaldo mnyawe umunyamwiza uriya kabisa niwe nakunda Cristiano Ronaldo we ni Cristiano ukunda kuntu kuko nakunda Messi we wakunda Messi ariko nakuze nkunda ku icyenda ku mwanya nyine nawe Ronaldo niwe nakunda Gifaru Gifaru ariko bafana Messi njye ni Cristiano we ni Cristiano ubari igihe muhangana mu rero ariko njye nuko mutumvikana nko kuri PlayStation niho afata konda gufata Barcelona. Na Barcelona njye nkakunda Real Madrid. Ugakunda Real Madrid? Yes. Ariko si mwe bibaye ko mutumvikana ninde wabakiza. Dore iki? Abavandimwe by'abavandimwe ngo nta muntu byiba. None impanga ninde wakwifata? Twe turi ntabwo dukunda gushwana. Kuko tubanye imyaka myinshi cyane. So mwakoze ku DJ
ikiganiro cyiza mumeze ndifurize gukomeza kwitwara neza ariko mwakomeje kugasimbuka mvuga ku imanza ari ibanga ry'imanga umwe atsinze bibiri kuwa gatandatu no ku cyumweru oya ni wake up call kugira ngo abantu bamenye ko tugihari ntaho twagiye ngo foze ntaho byagiye uyu mwaka muzatsinda itego bingahe ubushize nahize mu gutsinda ibitego 13 ndihigira ku isango ariko ubu ngubu aka kanya ibitego ni Imana itanga ariko njye nibura ndashaka hejuru y'icumi hejuru y'icumi hejuru y'icumi winjijije cumi na bitanu cumi na kimwe kuzamuka aho ngaho cumi na bitanu uzabibona byibuze oya hejuru y'icumi cyakora kuzamuka iza wowe n'ibingaho byo ko uri titireri nta nzitizi cyangwa iki nuko akenshi n'ahantu hagaciro nyine ngo abanyamahanga bakumva ko ariwe kamara ari imbere mu by'ukuri njya bampaye amahirwe na 15 nabitsinda 15 wabitsinda yego imana izabafashe muzabigenera inshallah musezera abantu ko mushaka ko mubishaka abadukurikiranye byo kora abadukurikiye big up bye bye.